ubwoko butagira impuhwe butagira imbabazi rwose Mana aramubwira ngo niyo byatinda ntibizahera bizaba. Noneho icyo gice kirangira avuga ngo naho imirima ngo naho imitini itatoha bagahingira ubusa imyelayo ngo n'intama zigashira mu bikumba nta kizambuza kwirata Uwiteka Imana yanjye ko niwe mbaraga zanjye. Ibyo rero ngira ngo ibyo nibyo byiringiro by'umukristo mu bihe nk'ibyo ngibyo. Iyo urebye muri Bibiliya ntabwo Imana yigeze dusezeranya ko tutazahura n'ibibazo. Oya. Ndetse ubwo Yesu yaravuze ngo ibibazo bizaba byinshi ngo muri iyi si muzagira ibibazo muzahura n'ingorane ariko muhumure nanesheje isi. Yego nibyo muri njye ari avuga ngo dufashe igihe mu ntambara. Yego ariko hanyuma wenda tugaruke kuri bya bindi twari nakubwiye ngo tutandukanye ibibazo bibiri tubitandukanye n'iby'insengero zifunze n'iby'insengero zigomba kongera zigasubira kwiyandikisha n'iby'umubare w'abantu baza biriya nabyo ngira ngo ngewe ntegereje kuzumva ubusobanuro kandi batangiye kubutanga bw'inzego za leta kugira ngo abantu babanze bamenye ibi bintu biteye bite, kuko iyo abantu babivuze ukihutira kurakara ukihutira kugira umujinya ukihutira gusenga nabi ko hariho n'abarimo gusenga nabi ari nabyo bitubyarira ibi byose. Twarabanje bamwe icyari urusengero tugihindura business cyane twiyambika ubusa. hari ntuzari ikiganiro niba nta kitagira n'ikiganiro kuri YouTube sinibuka kuvuga ngo sinibuka sinshaka kuyivuga si ngombwa. Yego banditseho ngo Imana idukijije ibisambo bakubitaho ifoto ya Gitwaza bakubitaho ifoto yanjye bakubitaho ya Minyoni bakubitaho ya Karidinali nawe urabona ariko ibyo mwabyihoreye ko buriya ntimugakemura ibibazo bitari byabaho. Yego iyo ibibazo bibayeho mu minsi iri imbere umenya ibisubizo byabyo. Buri muntu wese ashaka ibye. Yego hamwe no gusenga no kubaza Imana buri muntu azashaka ibisubizo by'ubuzima bwe. Mushumba nk'umuntu w'inararibonye cyangwa se umuntu donc dufite abantu benshi bakwigiraho cyangwa se bumva akavuga ati nkoze reference y'ibyo Mushumba yavuze, donc ni iyihe nama waha ubuyobozi ndetse n'abaturage muri rusange nk'ibi bihano byadufatiwe nk'uko twabikomoje? Uravuga ibihano bira by'amahanga bijyanye n'ibyo by'insengero ubundi, ariko umunsi uzabona bakubwira ngo ntiwongere gusenga ngo ahubwo usenge uriya muntu cyangwa usenge kiriya kintu, icyo gihe nawe uzange bakumanike upfe Imana nka ba Paulo na ba Petero n'abandi. Ibyo gihe nta nubwo babintera biramutse binabaye ahubwo gihe bavuze bati muze mupfe cye nabwira noke nimushyire kuri liste ya mbere. Ariko nta byabaye nta n'ibirimo kuba nta n'ibirimo gutegurwa. Ngewe mpamya ntashidikanya ko iyo dini imwe ngewe nzapfitara. Reka mfate umwanya ngusuhuze inshuti muvandimwe wowe udukurikiye, Uwiteka nakomeze akwishimire. Abari mu Rwanda n'abari hanze yarwo tubahaye ikaze. Imana y'amahoro nibarindisha ukuri kwayo n'urukundo rwayo rubatwikire. Gira umugisha n'Imana kuri kamera kongera kwakira umushumba wacu Revera Dr Antoine Rutayisire. Tugiye kuganira, dufite topic ivuga ngo muri ibi bihe umukristo akwiye kwitwara ate mu bihe birimo impuha z'intambara, bamwe aho gusengera habaye hafunzwe, umukristo akwiye kwitwara gute? Ariko mbere ya byose reka tumaze tumwakire turamutse adushyire n'imbere y'Imana ubundi tuganire. Mushumba turakwakiriye. Murakoze, kadusenge Imana. Turagushimye Mana yacu, n'umunezero wacu iteka ryose kwibuka kuri Imana yacu, Imana itwitaho, Imana itugirira neza, Imana idahinduka, Imana ituhora iruhande. Rero iki kiganiro tugiye gukora kibi cyo guhesha izina ryawe icyubahiro, kibi cyo gufasha ubwoko bwawe, kibi cyo kungura, kibi cyo kwagura, kibi cyo kubaka. Haleluya. Waduhaye isezerano ko Umwuka Wera naza ari uzayobora ibyo dukora byose. Umwuka Wera rero tuguhaye rugari mu magambo, mu nteruro, mu bitekerezo, uyobore byose kugira ngo bizabe byo guhesha umwami wacu icyubahiro kandi bizagira umumaro mu bwoko bwe. Izina ryawe ryubahe Umwami Yesu, ubwami bwawe buze hagati muri twe natwe duhabwe umugisha. Mu izina ryawe tubisabye Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Pastor turakwakiriye. Dufite topic ivuga ngo ese umukristo cyangwa se umuturage w'igihugu kiri mu bihe by'impuha z'intambara,
n'imyizerere bamwe ho gusengera hafunze yagakwiye kuba yitwara ate? ariko reka gira ngo duse n'abatandukanye ibyo bibazo bibiri. Yego. Kuko impuha z'intambara kugeza uno munsi giye ntangazwa n'ukuntu abantu bakabiriza ibintu bakabyagura bakabigira binini bakabitubura bakabibyimbisha. Impuha z'intambara ubundi mu Rwanda tuzifite hehe? Mbona ku ma social media agiye atandukanye yaba ya sekira na ya gospel ugasanga uburyo ki abantu bameze nk'abari muri fans yuko ngira ngo ahubwo abantu barimutse imitima yabo babijyana Kongo. Yego. Bageze aho ngaho babyitiranya n'u Rwanda kuko cyakora bifite impamvu kubera ko ibihugu by'amahanga byadushyize muri Kongo. Niba baribwiye ko baragize ngo turi intara imwe ya Kongo. Ngira ngo bigeze kumva minisitiri waho bivuga bagira ngo koko barabikoze duhinduka intara imwe ya Kongo. Yego. Baba badushyize muri Kongo, baba badusabiye ibihano, abandi baba babiduhaye. Ubwo umuturage wagira impungenge byo bifite ishingiro. Yego. Kwa batekereza bakavuga ati ibihugu byose nibiduhagurukira bikadufatira ibihano nubwo ubuyobozi buduhumuriza ariko burya iyo wumvise abantu bakuvuga kandi bakakuvuga nabi ntabwo wabura kugira impungenge. Ibyo byo bifite ishingiro cyane cyane yuko hariho na bamwe muri bo nubwo wenda bitari bijyanye n'iby'ibihano ariko bafashe ibyemezo byagize ingaruka ku buzima bw'abantu kuko wenda nk'abakozi bakoraga mu mishinga yafashwaga na USAID aho igihe Trump yazagaho agahagarika imfashanyo iminsi 90 ndetse akaba yarazitemye agasigazaho 18% gusa ntibibuzemo abanyarwanda benshi babuze imirimo n'abandi byagize ingaruka ku bucuruzi bwabo kubera ko hariho nk'abo baguriraga ibintu n'ibindi nk'ibyo ngibyo buri kantu kose kabaye n'abakoraga muri USAID direct buri kantu kose burya kabaye ku gihugu bitugiraho ingaruka n'abariya wenda umubano twari dufitanye n'Ububirigi ugahagarara ntibibuze umunyarwanda umwe 2 3 4 10 ndetse barenza abo ngabo ziriya projet z'Ababirigi zagiriraga umumaro ingaruka zo zibaho ariko tugomba kuzakira kuko iyo ibibazo bije turabyakira. Ubwo rero nibwira ko ari aho abantu bakura icyo kintu cy'impungenge cy'ubwoba cyo guhagarika umutima ariko ubundi ngira ngo ntabwo twavuga ngo ni impuha z'intambara kuko ntabwo u Rwanda ruri mu ntambara. Yego. Ahangaha umukristo akwiye kuba hitwara ate ko hari nabo ikintu cya mbere buriya mu bintu birimo impuha ikintu cya mbere umuntu agomba kubanza gushaka ukuri. Yego. Kamenya ari ibintu abantu bambwira ni ukuri. Nk'ubu mu gitondo hari umuntu wanyandikiye arambwira ngo nugusenga cyane ngo FDLR yageze muri Rutsiro. Nshakishije amakuru nsanga na ahantu bakoze inama babwira abaturage bati hari abantu b'abazarendo na za FDLR igihe bahungaga baje bahungira mu baturage. Yego. Ibyo ngibyo ntabwo ari intambara yabaye ariko abantu bakuvuga ati buriya byabaye ati bahageze ngira ngo abantu baje bihisha bakaza bakihisha mu baturage abo ngabo ngira ngo ntabwo ari abantu baba bateje intambara yatuma umuntu uri i Kigali yikanga ariko ntibikuraho yuko abantu bikanga bakagira impungenge ibyo rero ngira ngo ni ibintu by'impuha biba biriho. Noneho umukristo yakwitwara ate? Icya mbere wanza ushakisha ukuri. Nk'ubwo nanjye wayabimbwiye sinabicira ifu nahise nshakisha amakuru yabyo ndabona ibintu byavuye hehe uyabikuye hehe wanza ushakisha amakuru umenye ukuri uko guhagaze unatekereza urebe niba koko bigufiteho ingaruka ariko kuruta ibindi byose niyo byakugiraho ingaruka wibuke ko Imana idahinduka kuko mu bihe bikomeye byose iteka ryose twebwe ibyiringiro byacu tubisubiza ku Mana. Habakuki umuhanuzi Habakuki yigeze gusenga Imana yibwira ariko Mana ko mara gusenga nkakwereka ibibazo biriho nkakwereka urugomo nkakwereka imyitwarire mibi Imana yamubwitse sawa ngiye kubateza abakarudaya. Aravuga ati abakarudaya n'ubwoko butagira impuhwe butagira imbabazi rwose Imana yamubwira ngo niyo byatinda ntibizahera bizaba. Noneho icyo gice kirangira avuga ngo naho imirima ngo naho imitini itatoha bagahingira ubusa imyelayo ngo n'intama zigashira mu bikumba nta kizambuza kwirata Uwiteka Imana yanjye ko niyo mbaraga zanjye. Ibyo rero ngira ngo ibyo nibyo byiringiro by'umukristo mu bihe nk'ibyo ngibyo. Iyo urebye muri Bibiliya ntabwo Imana yigeze dusezeranya ko tutazahura n'ibibazo. Oya. Ndetse ubwo Yesu yaravuze ngo ibibazo bizaba byinshi ngo muri iyi si muzagira ibibazo muzahura n'ingorane ariko muhumure nanesheje isi. Yego. Nibyo muri njye ari nyavuga ngo dufashe igihe mu ntambara. Yego. Yego.
ariko hanyuma wenda tugaruke kuri bya bindi bindi twari nakubwiye ngo dutandukanye ibibazo bibiri tubitandukanye n'iby'insengero zifunze n'iby'insengero zigomba kongera zigasubira kwiyandikisha n'iby'umubare w'abantu baza biriya nabyo ngira ngo ngewe ntegereje kuzumva ubusobanuro kandi batangiye kubutanga bw'inzego za leta kugira ngo abantu babanze bamenye ibi bintu biteye bite kuko iyo abantu babivuze ukihutira kurakara ukihutira kugira umujinya ukihutira gusenga nabi kuko nawe urimo gusenga nabi abantu bafite amasengesho atameze neza hari abantu barimo gusenga amasengesho mabi abo ngabo rwose nababwira ngo mureke gusenga amasengesho mabi kuko ubundi umuntu w'Imana ntabwo yemerewe kuvuma ntabwo yemerewe gutukana ibyo nyine ntabwo tubyemerewe icyo gihe rero nabyo cyane cyane biriya by'insengero byo yewe nta nubwo bimpangayika cyane kuko ngira ngo icya mbere si ikintu gishya ntabwo ari ubwa mbere habayeho izi mpinduka nk'izi ngizi kuko guhera muri 2018 kuva ririya tegeko rigenga imiryango ishingiye ku myemerere ribaho habayeho impinduka nyinshi ibi rero ni ibintu navuga ngo bisanzwe ariko burya iyo ikintu kidasanzwe uri umukristo ikintu cya mbere ukora banza uhagarare ku munara wawe urindire icyo Uwiteka azakubwira hari abantu bavuze ngo ngiye guhagarara ku munara wanjye ngo ndindire icyo azambwira kubwo ibyo namuganyiye abantu benshi ntabwo bihutira aho kubaza Imana bavuga ariko Mana urimo urakora iki urabizi nahoze mbyigisha n'abantu ahantu kare hari igihe Mose yaratwaye Abayisiraheli ageze ku nyanja Farawo aravuga ati ariko abantu twabaretse baragenda noneho abaturuka inyuma avuga ati mureke tujye kubagarura noneho barebye babona inyuma Farawo arahari imbere hari inyanja ku ruhande hari imisozi bari bafite imisozi 3 umwe wari uri inyuma undi uri ku ruhande kuko hari umusozi wa Migdoli na Barisefone na Pihayirote bareba bakabona ntiwari bujye iburyo hari umusozi ntiwari bujye ibumoso hari igisozi ntiwari bujye inyuma hari umusozi hari na Farawo ntiwari bujye imbere hari inyanja bafatiwe hagati icyo Mose yakoze yahamagaye Imana ko tugoswe aha tugeze ko ntabwiyegambye dukora iki Imana aravuga ngo kuki urimo kuntakira abwira abantu bakomeze bagende kandi imbere hari inyanja we nakubwiye ngo ubwira abantu bakomeze bagende batangiye kugenda nibwo inyanja yitamuruye irabareka bacaho rero yewe nibwira yuko abantu benshi barimo barapapaza barimo baravuza induru ariko ubundi uri waje Imana yakubwira ngo ariko ayo mabwiriza ni muyarebe mutangire muyagendereho hanyuma jewe nzatangira gukora mwatangiye kugenda nibura munyereka ko mwayinjiyemo nimwinjiramo nzatangira gukora rero birani je nta ni munyenge byane nta ni oya mushobora urazi ko abantu rimwe na rimwe kwakira ibintu babyakira mu buryo bugiye butandukanye hari nk'umuntu uyu munsi uvuga ati ntituzongera gusenga cyangwa se hari abapasiteri n'urugero baboneraga ubuzima muri ubu buryo bwo guhahira mu nsengero nabyo tubyemeranyweho donc situation de vie yabo uyu munsi nk'umushumba w'inararibonye wabahiye nama ariko se ubundi nibyo bitaraza ntihariho insengero n'ubundi abapasitori bari bagiye so rero bikubwira ngo ariko buri umuntu wizera Imana reka nigarukire ku cyo warubajije icya mbere ku muntu wizera Imana ibibazo bizabaho pe bizahoraho ariko Imana izagutunga no hirya y'ibibazo Imana izagutunga no muri ibyo bibazo gusa Imana iravuga ngo uzazana ibyo bibazo uwo niwe ifitanye nawe ikibazo ariko ubundi niba bashyizeho amabwiriza sibyo ushyiraho amabwiriza ikigaragara ko insengero zizagabanuka so nizigabanuka umupastori azatungwa n'Imana ubuze ko ntakiyobora urusengero se ndiho uretse ko biratandukanye ne kubikabiriza kuko jewe ndi muri pansiyo ubwo nyine kubera kwiteganyiriza pansiyo ntabwo ari umushahara ariko pansiyo iragutunga ariko n'undi wese ubuza akazi abakozi bajya bakora akazi kagashira bagasenga Imana ikabaha kandi ubwo nyine bazareba ikindi bakora ariko icyo ubwo jewe nakongeraho
n'ubundi ntabwo Imana yaduhamagariye gukora mu nsengero, yaduhamagariye kubwiriza ubutumwa. Njyewe niyo wafunga urusengero ntabwo mbujije kuvuga ubutumwa. Yego. Rwose nzabwiriza ubutumwa ku muhanda, mbwiriza ubutumwa bo nasuye abantu, mbwiriza ubutumwa. Kuko Imana yaduhamagariye gukora icyo dushobora kumenya. Wenda ikizaba cyabuzeho ni umushahara, ariko umurimo w'Imana wo ntabwo uzaba wahagaze. Ase ubundi mu mboni zawe izi nzu z'amatafari cyangwa se z'aya mabuye ubona koko harimo amabuye mazima nk'uko ijambo ry'Imana ridusaba, cyangwa se ubutumwa bwiza abakene barabubwirizwa koko? Uravuga mu nsengero se? Yego. Oya, reka twe kuzagwa mu mutego w'abantu bamwe na bamwe. Insengero zirakenerwa. Yego. Mu bihe byose insengero zabayeho. Ahubwo ikibazo ni ukuvuga ngo insengero zikoreshwa zite? Kuko ahangaha nibwira yuko ari naho twagiye natwe tutirengera. Ubundi mpamya yuko na Yesu aje yari kutugaya. Gute? Kuko Yesu akiri ku isi yabwirizaga abantu baba bashonje akabagaburira, abarwayi akabakiza, yego, abahungabanya akabahumuriza. Twebwe rero twageze ahantu duhugira mu kohereza abantu mu ijuru, yego, twibagirwa kubabesha mu isi. Ari nabyo bitubyarira ibi byose. Twarabanje bamwe icyari urusengero tugihindura business cyane, twiyambika ubusa. Hari ntuzari ikiganiro niba nakitagira n'ikiganiro kuri YouTube, sinibuka kuvuga ngo sinibuka, sinshaka kuyivuga, si ngombwa. Yego. Banditseho ngo Imana idukijije ibisambo, bakubitaho ifoto ya Gitwaza, bakubitaho ifoto yanjye, bakubitaho iya Minyoni, bakubitaho iya Karidinali. Nawe urabona bafashe n'abatarabaye ibisambo, twese bagize ibisambo, ariko ntibikuraho uko byabayeho. Yego. Tugiye mu itorero, turatangiye, turagambanye, yego, tubeshyeye bamwe, cyangwa wenda tubivuze ukuri, simbizi niba byari ukuri. Turatangiye, turagambanye. Yego. Ubwo Imana yiturebye yatwishimira. Wapi? Ubu mbese urebye isura y'itorero tutarashyiramo n'ibyo by'amabwiriza, yego, ubundi twarishyashya. Oya, ubwo mvuze nkanjye Robert, ubona ko harimo kawo. Icyo ngicyo rero buriya iyo wiyambitse ubusa abantu bose barakurunguruka cyane. Iyo twiyambitse ubusa noneho bigeze abantu bavuga ati ariko bariya abantu niba badashobora kwiyambika, reka twebwe dushaka uburyo tubambika, batwambika uko babyumva. Rero ntabwo yewe sindimo kurengera uruhande cyangwa ruriya, ariko mpamya ntashidikanya iyo tuba twarakoze ibyo Yesu yadutumye gukora. Yego. Itorero rikaba icyo Yesu yadutumye gukora. Reba itorero rya mbere mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, baratubwira ngo ryari itorero risenga. Cyo ni icya mbere. Rikaba itorero ribwiriza ubutumwa abantu bagakizwa. Yego. Rikaba itorero risenga, rikuzura umwuka, abantu bagakundana, ngo ntibagire ubwiko ku kintu icyo ari cyo cyose. Yego, bagasangira ibyabo. Bigeze ahantu batubwira ngo nta n'umukene wababagamo. Urenda kumbwira ngo iyo tuba twarakoze insengero zihuye n'itorero Yesu yasize ashaka, ntihaba abana b'ingwingiri mu gihugu bakajya baduha imidari y'uko ari twe twaciye ubugwingiri mu gihugu. Yego. Ntihaba urubyiruko rwihebye kubera ko twarubwiye ubutumwa rukamenya Yesu utwikorera imitwaro, tukabwiriza ubutumwa ingo ntizisenyuke kubera ko abantu buzuye umwuka bagakundana. Yego. Tukabwiriza ubutumwa buhindura igihugu. Ngewe ndumva nta muntu n'umwe wari no gutinyuka kudukoraho, ariko n'ubu ngubu ntarirarenga kuko n'izo nsengero ziracyahari. Yego. Nidukora neza ejo tuzatangira twazigize amarerero, hanyuma ejo bundi bavuga ariko nimureke n'abo bakecuru bizire gusenga, ejo bundi n'abandi bahabasange kuko barizigira amasaha. Impamvu nkubwira gutyo, ntabwo ngewe njya ncika intege, ngira ngo ndi mu bantu bakunda ibibazo. Ngewe ibibazo bije mpita numva ngaruye urutege, ariko iyo ni imico y'abanyabwenge n'ubundi niko bamera. Mpita numva ngaruye urutege nkavuga ariko urabizi n'ubundi mu Cyongereza baravuga ngo tough times, ngo ibihe bikomeye, ngo breeds great men, ngo bibyara abantu b'imbaraga, ngo naho soft times, ngo ibintu byoroshye, ngo bibyara weak men, ngo bibyara abantu bari aho badamara. Yewe uriya rero tugiye kuba abanyembaraga,
tugiye gusubira ku mavi dusenge ariko mureke gusenga nabi. Hari abantu bari kuzamura amasengesho mabi. Oya, ari amasengesho ntagire wongera kuyasengera kuko nta muntu ugomba gusenga avuma igihugu cye. Oya, ibyo ngibyo ni ubuswa, ibyo ngibyo ni ubutamenya. Ubundi hari ahantu Pawulo yigeze gutuka umutambyi mukuru. Yego. Baramubwira turatuka umutambyi mukuru. Ati Imana imbabare kuko biranditswe ngo ntuzavuge nabi umuyobozi w'ubwoko bwawe. Yego. Ngiye bureka nkubwire. Nshobora kuzamura ijwi nkanenga ibyo abayobozi bakoze. Yego. Ariko sinshobora guhangana n'umuyobozi w'igihugu. Cyangwa ngo mbe umuntu kuko twebwe abakristo ntabwo tubyemerewe. Ntabwo rero nshobora kujya imbere y'Imana noneho ngo ntangire kuvuma. Kurega cyane. Kuko iyo watangiye kuvuma ubwo wabaye umucunnyi, wabaye murozi ntabwo ukiri umukozi w'Imana. Ibyo ndagira ngo mbibwire abantu barimo gusenga nabi ngo babireke. Yego babikorera mu rwihisho, mu rwiherero, ariko ntuzigere usengera nabi igihugu cyawe. Hari abantu babihuza n'iminsi y'imperuka ivuga yuko hashobora kuzabaho ari uburyo bwo gutegura idini rimwe. Kibona mu mboni zawe. Ariko nta kibazo ngiye mfite. Nibyo by'idini rimwe bizabaho kuko na Bibiliya irabivuga. Yego. Nureba mu gitabo cy'ibyahishuwe, uhereye mu gice cya 13. Yego. Ubonamo baratubwira ngo nuko hazamuka inyamaswa ivuye mu nyanja. Iyo ngiyo izaba ari ubuyobozi bwa politike. Yego. Ariko hari indi nyamaswa izava mu butaka. Ngo ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama, ngo kandi ariko ikavuga nk'ikiyoka. Iyi izaba ari idini igaragara nk'idini ya Gikristo, ariko ibwiriza ibintu bivuguruza ijambo ry'Imana. Izabaho rero. Iyo rero abantu bakubwiye ngo nibyo barimo gutegura n'ubundi se bwo byanababyo. Yego. Bo we wabikoraho iki? Ari nge ari n'udukurikiye bamugani nta nicyo yanabihe. Niyo impamvu nyamwira abantu nk'abo rego ku kimwe bwo muvunwa n'ibyo batabikoresha. Wowe tumbira Yesu. Yego. Kuko ikizakubwira ko erga burya no kutamenya ijambo ry'Imana nabyo ni ahubwo nicyo kibazo gikomeye. Kuko urumva ngira ngo icyo tuba tugomba gukora mu biganiro nk'ibi no gufasha abantu gusobanukirwa akava mu butamenya. Yego. Biriya nta muntu wigeze akubwira ngo ureke gusenga. Nta n'umuntu wigeze akubwira ngo ureke Yesu. Yego. Nta n'umuntu wigeze akubwira ngo uzurahirire yuko uzagenda gutya cyangwa kuriya. Nta n'umuntu wigeze akubwira ngo uhindure imyizerere yawe. Yego. Bahinduye aho usengera. Sinzi ko banahinduye n'uburyo usenga. Kugira ngo naho usengera kuko donc kugeza iki saa no guhindura aho abantu basengera. Kuko insengero zifunze zizafungurwa mu buryo buri conditional. Yego. So icyo rero ndibwira ko atari cyo kibazo gikomeye kirimo. Ariko umunsi uzabona bakubwira ngo ntiwongere gusenga. Yego. Ngo ahubwo usenge uriya muntu. Cyangwa usenge kiriya kintu. Icyo gihe nawe uzange bakumanike upfe. Firimana nka ba Paulo na ba Petero n'abandi ibyo gihe nta nubwo babintera. Biramutse binabaye ahubwo gihe bavuze bati muze mupfe. Yego. Cye nabwira noke ni mushyire kuri liste ya mbere. Ariko nta byabaye. Nta nibirimo kuba. Nta nibirimo gutegurwa. Gihe mpamya ntashidikanya. Ko iyo dini imwe. Gihe nzapfa itarabaho. Kuko hari ibimenyetso byinshi binyereka yuko itari vuba. Yego. Byinshi. Kubizabaho kwizabaho. Ariko ntabwo ari muri iki gihe cyacu. Ibyo byose ntabwo ari mu mwaka wa 2000, nta nubwo ari na 2025, nta nubwo ari no mu 2030, ntabwo ari muri iyi myaka turimo. Ko hari speculation kuvuga yuko papa ashobora kuba yaratabarutse bakabihisha mu buryo bw'ubuhanuzi bati nubundi niwe wanyu muzayobora Katolika. Yewe nimva nyine ko speculation. Erega ayo makuru yo muri dorutwari niko cyera twahitaga. Yego. Amakuru yo muri dorutwari, amakuru yo ku mihanda, ariko nibi byanyu bisigaye byitwa imihanda. Yabaye imihanda. Niba papa yararwaye akaba atagaragara hanze. Ninde utarwara? Umunsi papa yapfuye muzabimenyeshwa. Yego. Kiliziya Gatolika izashyiraho undi mupapa. Ubuhanuzi buvuga ko ari we uzagira ati wanyuma. Uyu nguyu se? Ariko si kibazo kiriye. Niba ari we wanyuma none se azasimburwa niki? Ko mujya mumbwira yuko ngo muhanuzi ngo w'ibinyoma azaba ari umupapa. Yego. Reka tuvuge yuko papa yapfuye. Sibyo? Yego. Mwahoraga muvuga ngo papa ngo ni uzaba ngo umuhanuzi w'ibinyoma. None papa arapfuye uti ntawe uzamusimbura.
noneho bya bintu mwavugaga ntabwo ari byo. Reka nkubwire ikintu kimwe Robert, papa napfa, yego kiliziya gatolika izabimenyesha abakristo, yego nirangiza itora undi mupapa, ibyo nijye ubikubwiye. yego naho ibyo bintu mwavuga ngo nta wundi uzajyaho, none se bazagira ubuyobozi butagira umuyobozi? wenda bazabihisha paka habaye iki? ndabizi paka Yesu agarutse, yego bose aho nabwo nta kibazo. Ibyo ari byo byose n'ubundi ndahamya yuko ku mukristo wo mu Rwanda yego ntabwo papa mumukeneye cyane. Mukeneye padiri, wenda mukeneye musenyeri, mukeneye archevêque, barahari karidinali. Ubwo papa n'abatinze kujyaho abo bazaba barimo kubayobora. Ubwo ikibazo mufite ni iki? tukiri kuri ibi bintu by'amabwiriza, hari insengero nyinshi zigiye zitandukanye cyangwa se n'imiryango ubona? Imiryango ntabwo irimo. Ubwo n'imiryango yegamiye kuyobokamana ntabwo irimo. Rero tegeko ntabwo reba imiryango ishingiye ku myizerere. Yego. Oya. Kubwo natekerezaga ko hari insengero zimwe zitazongera nko kugaragara. Oya, zirahari zitazagaragara. None se umva, nta nubwo ari n'insengero, insengero zo zirubatse, uriya n'umutungo w'abaturage. Yego. Ikitazagaragara ahubwo amadina amatoreramo. Yego. Ntabwo azagaragara kuko nunareba no kuri liste hari ayo wamaze gusiba cyane menshi, ariko ashobora kuzuka mu bundi buryo, akongera akagaruka, agahindura ubuyobozi, agahindura izina, kuzuza ibyangombwa, gatanga miliyoni 2 akiyandikisha bundi bushya. N'abantu se bazahinduka ko hari ababaye ibyamamare mu kugira gute? Donc akabazwi ko yari afite urusengero bwakahindura. Ariko ibyo mwabyihoreye ko buriya ntimugakemura ibibazo bitari byabaho. Yego. Iyo ibibazo bibayeho mu minsi iri imbere umenya ibisubizo byabyo. Buri muntu wese ashaka ibye. Yego. Hamwe no gusenga no kubaza Imana, buri muntu azashaka ibisubizo by'ubuzima bwe. Mushumba nk'umuntu w'inararibonye cyangwa se umuntu, donc dufite abantu benshi bakwigiraho cyangwa se bumva akavuga ati nkoze reference y'ibyo Mushumba yavuze, donc ni iyihe nama waha ubuyobozi ndetse n'abaturage muri rusange nk'ibi bihano byadufatiwe nk'uko twabikomoje? Uravuga ibihano bira by'amahanga? By'amahanga. Ubijyane n'ibyo by'insengero. Ubundi niba wagufatiye ibihano, yego, ubu ngira ngo inkunga z'amahanga